Nk'uko mubizi, aha turi ni mu ijuru. Twongeye kuganira n'umusaza Mpyisi. Ugarutse kwinjira umwuka wa mwana we. Mzee, reka twicarane kuri icyo gicu. Icara neza utakimanyura. Oya mzee, mfite amatsiko kimwe n'abandi Banyarwanda bose ukuntu mu ijuru biba bimeze. Oya humura, ntabwo ndi bugucura umwuka rwose. Utawucura se urabizi wa mwana we, hano mu ijuru nta mwuka uhaba. Umwuka wose wigira mu bwami bw'Imana. Imana, ibizima by'Imana n'abamarayika barya umwuka mwinshi kubera ko birirwa baririmba. Wagira ngo ni za telefoni za Tecno. Naho ubundi hano tuba dutegereje urubanza rw'Imana. Rero hahirwa uzigama umwuka we. Uzi impamvu hano nta mateka haba? Wabona umwuka uko yavuga se? Mwabana mwe, mujya mushima ko ku isi mwahawe umwuka uhagije. Mujya mwererwa mu mateka. Wa mwana we, rwose mbwira abantu bo ku isi babeshya imyaka myinshi, mubabarire. Inama nabagira ni uko mwakwigira ku byo Inkotanyi zakoze, mwabana mwe. Mzee, ubaye iki? Umwuka w'umunsi urakiranye. Yampaye inka rero.